Tuzakugenda tubatangariza, ariko dore hano ibintu bari sawa mu mihanda ya Rubavu. Ewana, ku cyagwe cya Nzovu umeze gute? Eyo. Musitari nagazi. Nzovu, ngo Etincelles bakukomoreye ikipe. Etincelles yayibomoye. Umwanya wa mbere. Ibaye ku mwanya wa mbere. Kandagira inota rimwe. Nyuma yo gukomora Etincelles, umeze gute? Ntabwo ndishimye. Ewana. Kuko Etincelles ikomeye yakomoreye APR. Yakukomoreye APR. Ewana, Nzovu mu mihanda ya Rubavu abameze neza cyane kabisa. Iyo nkweto yawe se, Nzovu, imeze bite? Inkweto hariho ubururu n'umweru. Nayiguze ejo 25,000. 15? 15. Nzayizana Gisenyi. Ewana, ndabona ari ubururu n'umweru kabisa. Wari wabiteguye? Nari nabiteguye kuko kuva kwa mukuru namaze mu gikombe cy'amahoro. Numvaga ko byanze bikunze mu bikombe bibiri bikinirwa mu Rwanda, mfite icyizere ko byose ngo bishobora kuzatwara. Ariko amakuru ufite ngo barayira. Oya. Naje nagutse Kigali nko ku ma saa 5. Ewana, Rubavu aba bana bo kubomorwa rero uyu munsi ni utaha kabisa. Rubavu hari indangamirwa nyinshi cyane. Uri ready kurara ukubomora cyangwa? Ntabwo napfa kuboma, nayizanye. Inkweto irimo neza, Nzovu. Nzovu, Nzovu, ntugire ubwoba, utwawe n'abavandimwe. Uyu munsi Nzovu ugomba kumushaka indangamirwa, ntabwo yava i Rubavu ntayo abonye nayo, ni itegeko. Ewana, Nzovu mu mihanda y'i Rubavu nyuma ya Rayon Sports kubomora Etincelles, nawe agiye gushaka indangamirwa ngo agiye kubomora ku mazi. Nanjye ahangaha rero kuri Rwanda Positive News nifuje kujyanira Nzovu indangamirwa. Ewana, bomoro kabisa. Tugiye gushaka indangamirwa. Uru akaba ari urugendo rwa Nzovu mu mujyi. Gisenyi. Mu mujyi wa Gisenyi. Mazi kuri jandarumori niho tugeze ubu. Neza cyane, neza cyane.